Ntabwo utari kumbaza amakuru. Nyakubaze cyangwa uje kuyama akagira inkuru ahubwo. Mbega! Byagenze bite? Igisaza we nabaho mu buzima. Mbaza ngo byagenze ute? Mva dia, narashopinze. Oya. Narariye. Sara, umunsi utarya. Uretse ngo ndarya, noneho uzi ahantu twaraye? Nararyamye ngira ngo ndi mu ijuru, Mana we. Ufite n'amafaranga. Mbega, umva se. Nagukubise poroti ishyushye. Umva. Hariya ho umva ni mu madolari. Ariko mbega umusaza, uzi wowe uri kubyumva byoroshye. Bereza. Wenda gutamo tuzi. Hey! Meze neza ra. Wow, akushana nimba nizo fraîcheur ufite. Umva. Ndabona wambereye mushya pe, ntabwo ari wowe. Mana iranze gusa rwa mbere nari nyibonye. Warayinyweye se urayishobora? Iki nari nzi kandi nanjye sizi ukuntu nari nabaye. Narakubwiye ngo nitumara kumenyerana neza mbona umeze neza wambera inshuti. Nabonye na murumuna wanjye musigaye mugendana. Sha nyine nawe ni umwana mwiza. Nuba inshuti yacu. Kwa heri n'ubukene. Umva, bitewe na kiriya gisaza ibintu, Mana, siko njya ndyama nkamurota se. Ngo yibaze ko uri umuntu uciriritse. Umva se. Naguhereza. Ahubwo hari akantu nazanyemo mbona kakubera, uretse ahubwo mu kanya njya mu rugo ndakakuzanira. Oya. Ni keza. Umva, twashyushye, ariko umva mbese muri make nimba warishimye ukagira ikintu mukuraho, Mana, nta zindi mpuhwe tuba tubafitiye reka. Ako ndumiwe ko. Se nuko mbona yarakaye. Umva. Sha, Dia, sohoka ngaho. Ako se bite? Oya, umva, naho Bite byawe? naho nawe ndavuze. Uraza nako kunsura. Oya, ngwino hano, ntabwo dushaka. Oya, ntabwo ngiye nkunda iyo bitch, man. Kubera ko ndi Ntabwo mwana. namukundanaga n'umwana mwiza, man. Uri umwana mubi. Uraza Uri umwana mubi. uraza. Man, nkubite. Umva, suzi ko namugiye kumwereka chéri wanjye, tukagenda ngo ngiye kumwereka chéri, ko nzi ko ari inshuti yanjye magara. Nari nzi ko ari inshuti yanjye magara, ariko arantengushye. Tujyane gusura chéri wanjye, narangiza wumva ubu bitch, wumva ukuntu ari umwana mubi, man. Uzi ko tuzi ku isi yaroga se? Warabonye? Uretse, man, ntabwo nje gutya mfite n'umujinya, ariko nabirose cyangwa byagenze gute. Ibyo mvuga mfite n'amakuru, mfite amakuru yuzuye. Yarangiza yisubize ajye gusura chéri wanjye, yijyane ntari kumwe nawe. Twarajyanye, ndahamwereka, ndamuperezanta nk'inshuti yanjye, man, nzi ko ari inshuti yanjye magara koko. Barabivuze ngo umwanzi wawe, inshuti yawe hafi. Turi inshuti basi, banza unyumva. Ceceka mubwire, ceceka mubwire ijambo riri ku mutima. Barabivuze ngo inshuti yawe ya hafi n'umwanzi wawe. Nyine mureke mbanze. Uri umwana mubi, Zana man. amafoto, warambonye. Uri umwana mubi. Ntabwo rero ari we wakora ibyo bintu, man. Nabikorwa n'undi muntu mu gasozi, ko wowe inshuti yanjye tumeze gutya cyaza urambonye sinkubona. Nyine mubwire amakuru chéri. aragenda. Reka Nyine nkubwire. ikibazo. Ya, ntabyo nakoze izina. Mureke mbanze mbabwire, mujye munyubaha nyine, ndanabaruta. Nta kibazo. Reka mbanze nkubwire, waramufashe umujyana kwa chéri wawe. Nk'uko ari inshuti yanjye nayo imwizeye, nayo najya kumwereka chéri wanjye. Wewe wasubiye inyuma ujya kumusura. Dia, Arifata yisubizayo wa peke. Nyine ntutubeshe, wenyine. hari impamvu. Reka nkubwire ukuntu bya Sibyo. kuzi ko twajyanye iyo tujyanye iyo ugeze ubona ikintu upanga nawe na nyuma ntabwo wigeze usubira. Dia, ufite ikimenyetso? Reka basi. nkubwire. Twaragenda. Umva. Ntabwo. Nkubwire, reka nkubwire, sibyo? Ndikumva. Si nkuba twese tuba dufite abachéri, tuba dufite abo Yego. tubwiza ukuri n'abo tutabibwiza Yego. ukuri, sibyo? Nimba uyu mukobwa yaranagiyeyo umuhungu akamwakira, umuhungu nawe abifitemo Oya, oya, nawe si n'ubutangiye no kumushyigikira. Oya, si Oya, wimushyigikira ma. Ubwo se wowe ari wowe ibyo bintu bibayeho, nawe waza ugatangira kumwanga chéri wanjye ufite ikibazo. Ahubwo man, Yeah, reka abakobwa nishinze, abakobwa ntabwo Izina bazi ry'Imana, wowe. nimba nigeze nsubira, ntabwo nigeze nsubira kandi niko. Hanyuma se Ese ubu murasa? man, ntabwo nabazanye. Abandi bantu basa. Mwese umva nakibeshya ma, ntabwo uyu mujinya, man, iyo ufite amakuru atari sérieux udahagaze. Amagambo Hari uburyo aragenda. ugize, ariko urebye ubu buryo njemo, man, amakuru ndafite ahagije ko uri umwana. Ibaze ko Mwese nzi kuri no ubikuye mu kazi koko wagiye cyangwa ntabwo wagiye. Reka nkubwize uku, ntabwo nigeze ngera ufite ikimenyetso. Ako se mu by'ukuri ntuhakana ikima? Njye nabwiye ngo imbaraga nzanye, iyo ufite amakuru atuzuye ugenda gake, ubanza ukabanza wananeka, ariko umujinya nzanye, man, ntabwo ushaka kumbwira ukuntu utagiyeyo, man. Nabikubwiye, ntabwo nagiye. Ceceka wa bitch. Aka ni agaki? Aka ntabwo ari akawe, aka ntabwo ari akawe, man. Uratinya ukavuga. Ese byasi niba mugiye no gukora niba ugiye no gufata inshuti yawe ukayikorera ibya mfura mbi, wajya unacunga boro zawe, man. Use kuma kwehera. Ni akawe, si akawe? Aka ngaka nyine ni akanjye. Kahageze Wamwumvishe? gute? Okay, reka mbasobanurire. Buretse. Wamwumvishe? Kahageze gute? Nyine reka mbasobanurire ukuntu byagenze. Ako se man, urasobanuye iki, man? Uretse dusora, byagenze bite? Nyine njye yarampamagaye njyayo bisanzwe, ariko nta kindi kintu. Wari yaraguhamagaye, araguhamagara suri anti we, uri iki se kujya guhamagara? Umva nkubwire. Wabyumvishe se? Ntabwo dukunda, uko nabikubwiye ukiraza, ntabwo dukunda umuntu ukunda kutwinjira, ntabwo dukunda umuntu utugambanira, nimba ariyo mico yawe. Wajyanyeyo n'inshuti yawe, yarampamagaye. Wisubijeyo nk'iki rero? Njye yarampamagaye. Icyo ushaka. Yakuyeho nimero yawe. Yarampamagaye ngo tumukore surprise, ntabwo Umva, turi oya. Mumore surprise njyewe? Oya. Njyewe nawe aguca. Njyewe nawe. Inshuti muta. Kandi ubwo naragataye, nta kindi kirenze mpanga nawe, kandi niko kuri, nta kintu napangaga nawe. Man, umujinya uzaga numva nafata nk'imeze nkayigukubitamo mu mutwe. Uri umwana mubi. Barabyihorera. Gusa ibyo nkore bazakubere gatanu. Ntabwo Bikubere isomo. uzangira. Natenguha ndi umubanza, ariko inshuti yawe magara. Bikubere Man, ni isomo. umwana mubi. Umva. Uri umwana mubi cyane kandi urambabaje, man. Tubabarire udusohokere. Utagira ngo. Nawe uri umutima mubi nabikora. Tubabarire Ariko se udusohokere. gute umbwira ngo ni gute wijyana, wowe ufata ubwawe ukijyana, Okay, ukagenda yego, kwa chéri wanjye? Ndabyumva, ariko mbabara, ariko ubundi ko muri kunyiha, kuri kunyiha wowe. Man, uri umwana mubi. Njyewe ntabwo Ntabwo ushaka nijyanye, kumva agahinda sibyo? mfite ku bwawe. Yarampamagaye, ndagenda njyayo. Ese uri kuba twararyamanye, ikibazo ni iki? Ego, mwami Imana. Urumva? Arabivuze already, yambwiye ko yagiye na Mwaranaryamye. Ntabwo ari njye njyenyine, aryamana n'abakobwa benshi. Ahubwo wowe wagakwiye gufata n'isomo ukamureba, kuko Abakobwa ntacyo banywa, ariko mbabajwe kuba nawe uri inshuti yanjye, wowe nzi ko uri inshuti yanjye, man, ukaba waratinyutse. Naragiye nkamukureka, nzi ko uri inshuti yanjye, nkuko nafata nk'undi muntu nkamuperezanta we, kuko nzi ko uri inshuti yanjye, man, ariko ntabwo ari kunkora ibyo bintu. Baryamana n'abandi bakobwa ntabwo mbyitaho, nta n'ikintu bimbwiye, ariko kuba ari wowe, man, agahinda afite ntabwo ushaka kumva. Bibuze ni Gusa bikeya. urantengushye. Ahubwo wowe bakwiye gukuramo Mbona isomo. bigushishikaje se? Ntabwo atengushwe n'abandi babigusubiramo, ariko wowe Nyine ko bigushishikaje. Nose mwambikana impeta basi. Ngo genda mugumane. Genda yikwambike, nta kibazo. Nyine reka Nta kibazo. mbanze mwinyiha, namwe muri abagore, muri n'abakobwa, Nta nawe. kibazo. Ikibazo ni Iriya nawe. Ariko reka Jewe, mubwire. ariko ntabwo ndahemukira mugenzi wanjye. Ariko Ahubwo se yamuhemukira. bitewe wamuhemukira. Bitewe n'iki? Oya, hari ikintu wahemukamo. Bitewe n'iki? Ibyo birakabije, nabwiye ngo Please. hari ikintu, ariko inshuti yawe, Mwinyiha. man, urambabaza, ariko hari ahandi wumva nkubwire. Mwinyiha, twese turi abakobwa. Ntabwo ari ngo ubuzima burangire, ariko ikintu ukoze nawe ndabizi ko uza kuryama ubuze kwitekerezaho ukamenya ko wamenye Reba nka wakoze scandale iri muri amakosa. ino nzu, abagabo. None se ariko sisi kamubwira, ari wowe wakora iki, man? Umva. Arebye ibintu wabikora hehe? Uzi ko muri Murekane. kunyiha nkaho tutaziranye. Murekane basi. Turaziranye, ariko man, kuba tuziranye ntabwo biguha uburenganzira bwo Buri kwifata, wese aba afite ukisubizayo. Yaba wari uzi ibyo akora. Sinshaka no kubimenya, nashaka azabikorere ka gihumbi, ariko icyo Okay, nkubwira. nimba wamwanze, ubwo rero n'ubundi mundekere birangire, sibyo? Uramushaka, nta kibazo. Nimba ari ubucuti bwanjye namwe, nimba ariko mubishyizemo. Okay, nta kibazo. Nta kibazo, ndamuguhaye, nta kibazo, mukomeze Tugende. mugende, ariko umenye ko bucya bwitwa jama ntume icyo nakubwira. Njyewe Nkuko ndabyakira ubinkoze. kuko ndamuzi, ntabwo nanjye azahura nanjye njyenyine, ahura n'abantu benshi. Ngaho Nta igendere kibazo. basi. Nkuko ubinkoze. Mumbabarire. Se mbwira nawe. Mumbabarire. Bazakubwira, sinzi ikintu ndi bukubwire. Gusa Nta abantu ufite. ushaka, nimba ari byo byogaza agasubiza maze kugasanga aho wagakuye. Oya, kajyana, ijyana ibyawe, jyana ibyawe nawe. Yakamuhaye se yakabonye se Bijyane. cyangwa yakamweretse? Bijyane. Ahubwo Ntabwo uzagenda ujyaneyo utundi twinshi. uzagenda utonda utundi twawe twose, ko ndabona wagira ngo musigaye mubana, nta kibazo. Mbabaro, tuze usubire ku kazi. Akusha. Mbabarira, ibintu by'abasore ubishyire ku ruhande. Njyewe uzi kamubwira, uzi ukuntu mvuye mu kazi nirukanka, man, umuntu umpaye amakuru, nje nasaze umuhanda ntanarwiyamutse. Ariko amakuru agera hasi, ubundi ubona uri rwamakuru. Man, ntabwo buri hano. Kuba ataguhaye abandi si bakaguhaye. Amakuru y'ibibi arasakara kuruta amakuru y'ibyiza, sibyo? Rero ntabwo wakora ibintu byo ngo Ndabona mwese muri kumena amatwi, mureke amaguruka hano mabasi. Inshuti mbi, man, inshuti mbi gusa, arantengushye. Wowe uri kubifata nabi. Ngaho igendere basi. Twajya ngo wiyibagiwe. Ntabwo nari twamara ibyo bintu. Nari Ntabwo nari twamara ibyo Nyine bintu. ngaho basi, yego basi pe, bye. Nimba ari byo mwanditse. Yego. Nta kibazo, ariko ibyo nkore nawe bazabigukorere, numva icyo nababwira nubwo urampemukiye, man, uri umwana mubi. Si wowe mba nkubwira. Man, inshuti z'ubu rero. Shaza, inshuti z'ubu ngubu ni igihuha. Nyine buriya umuntu ari plot, umuntu yamuhaye ayimuha, ariko iyo bigeze ku mukunzi w'umuntu, aba ari umukunzi w'umuntu. Buriya ntoye isomo, ntago. Gusa nanone uriya mukobwa ubukobwa bw'ubu. Uriya mukobwa nanone tumugarukire, umuhungu yaba atamushaka nawe yaramuhamagaye, umuhungu yaba ari sérieux, sibyo? Ese ubu Reka nkubwire, uriya mukobwa ni umushuti wacu, ni mugenzi wacu, ntabwo yifashe ngo asubireyo uriya muhungu atamuhamagaye. Niyo yari kujyayo uriya muhungu atamukeneye, ntabwo yari kumujyana mu cyumba cyane, sibyo? Ngaho mbwira, nese ubu nkoreye, nese ikosa ndishyira ku musore? Oya. Umva. Cyaba cyose nashaka Ikosa. umusore yaramuhamagaye inshuro 1000, ariko uriya mukobwa kubera atinyitse akamwemera byonyine, akemera kuba yajya kumureba, man. Urumva we Azi yaramubwiye wenda ngo naze bagukorere surprise, siko atubwiye nubwo tutamuhaye ijambo. Nabyumvishe. Nimba yaramuhamagaye akagenda, bikagenda gutyo, urumva byari bugende gute? Ihangane. Cyane birandenze. Fata time, uriya muhungu Birandenze. tuzumva icyo atekereza cyangwa tuzareba ikizavamo. Ahubwo nawe nshaka Ariko telefone ajye muvugisha, nawe ndashaka kumuvugisha. Wimuvugisha ukirakaye. Numva ashaka kumubaza nyine, nkabanza nkamenya ngo gashoboka ari ka k'inshuti yacu kadukora biriya bintu. Babarira. Erega wabona yaramwishinjijeho. We yabyemera biteze ko afite chéri, nta kuntu umuntu agushyira kure. Nawe uri kumfatanya Nyine nuko numva afite ihangane, chéri, stress muri aka ihangane, kanya, wowe ujye man. mu kazi. Mbega ubwoko Muri bubi weekend byazi inshuti. utakoze, tuzajya kureba uriya mutipe tumwicaze. Ariko nzamutwika, we nzamutwika ibyo nkorera umukobwa niba icyane ngiye kumushinguzamo kariya akaboko, ariko umuhungu icyo nzamukorera sha. By'abashinzwe Abashinzwe umutekano sinabyishinga, ariko bazabyivanga. nyine mbabarira. Ariko kanshaka telefone muvugisha, ntabwo byaba. Wowe, ubu se ntiwanayitaye ku kazi ko waje Oya, sinzi aho utarwara? nayitaye, kamanze. Reba hariya. Kamanze nyirebe. Zaramanje mama, nimba ari uko abachéri bameze, nzigumira ku gisaza cyanjye, nta kintu kirwaye. Ubu nawe wasanga yanambuze sha man ha.